Mana, imbwa mana y'mwijuru nk'aba bantera stress ubundi ni bande mwiriwe wowe urinde Erika wahehe naturutse iyo za Nyagatare nje gushaka akazi mu mujyi mana nanga ibintera stress nkabuje kwenda iki mabuja mwamaye akazi koko mabuja wamaye akazi njya akazi ushaka akazi ko gukora iki akazi ko mu rugo nyine ko koza ibyombo gukubura bakubwiye ko hano hari akazi ninde ukurangiye hano nyine naturutse Nyagatare ubuzima bwaranze nyine ndavuga ati Kigali habaye akazi reka ubwo birakuyobora birakuzana mabuja wangiriye muwe koko nanjye bikuyobora kwa Benita ni wakira inzererezi nkaho ngaho mabuja ushaka wamakazi pe maze n'iminsi 3 natajya ngo maze nayo wabonye ubona kwa Benita ari hari basi napfukamira mabuja kamakazi ndavuze ngo toka mabuja wamaye akazi shishwa cyangwa gushaka imigezi suba abantu bo mu mujyi ni guke bamere shishwaho kuki mabuja wamabaye ntabwo ujya wumva mana yanjye mana koko kuki umuntu atashobora kubura ibigeragezo nk'aha ngaha kakiriya kije gitoroma ngo kije gushaka akazi kwa Benita ibinyongerera ibibazo ntabwo bijya bibu imbwa gusa shushu wahabonye se ko mbona urakaye se ndakazwa n'iki ndi kubona urakaye pe wapi ntabwo ndakaye ari ntabwo ushimishwe kuba twicaranye gutya se ndabyishimiye cyane ahubwo wihangane kuba ejo bundi waraje urambura ariko ubu ngubu turi kumwe ibyo byararangiye reka tubyihorere gusa bwo nyine umeze neza urakeye cyane nta hantu ntatinya kukujyana pe ahubwo se ukeneye agaki ngo kijyana ahantu njye kukugurira aho kunywa se cyangwa aho kurya we vuga byose amafaranga arahari ibyo urangenera nibyo ndarya kuko ntabwo nzi ukuntu umufuka wahanga kari hanimira amafaranga ngenda yafite wowe urye unywe ndishura ingisuzi mu nda hanjye hangana simba amareba se ni hatoya ndabizi we ntabwo wakusanya ibintu bigeze muri senkani yonyine ewe wenda nk'iry'itanu da itanu ariko nayo ni makeya iry'itanu ariko ufite uruganda rukora amafaranga no mu Rwanda ntabwo bagira ni ukumva ngo ni beneri gusa ariko ntabwo uzi ahaturuka none wowe ukaba uyakura he kiretse niba ari ibiwani uri kuvuga ko nabyo byacitse se nyine wowe uyakura he genda yakorera cyane none se ubwo ako kantu umuntu azagafatira numva wagafatira herese ariko ntabwo byaba aka kanya kuko ndumva nyine muze nta mwanya nawe mfite wo twagenda ngo tuganireyo nazakubwira undi munsi nko mu byo kwa kangahe ngiye nkunda kubona umwanya ubundi muri weekend aka kantu rero shamana kameze neza pe kandi ni ukuri ndabizi ko uri bukishimira ndakwishimira yego ese mbona cyane nakwanga mbe nyine ntabwo nari hanze kukwakira ariko nyine bibaho twabanje kuganiraho n'aba bantu baba batesha imitwe ngo bari gushaka akazi oya bikangora kabije gutya cheers babe urugo ni ubu buriya uriya wasa nk'aho ari umunyamahirwe n'ukuntu ukaba yinura kumva uteze manze
karimo karamanuka ku mutima umwanda wose kakawukana ngo fresh. rero niyo mpamvu mukunda akabayine nyine ndakabuze cyagenda giye Kigali muri ya mafaranga wampaye ndakabika ubyumve ko n'umugabo wanjye ntabwo yarazamuka bitse ntabwo kugenda ndavuga nti kuzaza nzajya ngenda nka kwakiriza aho buhoro buhoro ubundi nukubanga ka kajya bakitanga iki mana ntabwo nzi ubwoko bwako ntabwo uzi ubwoko ubundi utu nukuvuga ngo ni tumwe Roza na Jacques nitwo bimweraga yego bamwe baba bari mu bwato bwa Titanic n'utuntu muto umva niyo mpamvu mukunda pe gusa nyine uri umugabo mwiza kandi akwishimira oya nanjye ndakwishimira ni ukuri pe Chérie rero urabona ko umaze umwanya munini hano bibaye byiza nahataha kiriya kidamu cyanjye ntabwo ukuntu tujya tugira gutya kigakazi ariko nta nubwo ari n'umudamu wawe wenyine wibuke ko twese turubatse urumva n'umugabo wanjye ashobora guhinguka hano wibuke kuri pasiteri we ugasanga bibyaye ikibazo kandi umugore wawe urabizi ko turi inshuti turi inshuti magara urumva bimenye byabyara ikibazo ntabwo yabimenye tugomba kujya tubikora mu bantu kandi ndagukunda cyane uri mama wa pasiteri nanjye na pasiteri yego I love you too. Urumva ni ibintu biba bihuriyemo n'igishoro nta mpamvu n'imwe yatuma abantu nta kibazo kamanze akayini kakuryoheye yego cyane ndakakubikira n'ubutaha nugaruka cyangwa se nasuke mu mufuka oya oya nawe kutura oya sheri utanyibagiza ngagera mu rugo amasaha yagiye kagere mu rugo kuko madamu aziko nagiye mu materaniro utaza kuba bijyana nari ngabo reka bameze sibyo nta kibazo kamwe ndakunda niko namwe ndakunda cyane sheri muri weekend se wose uzaboneka sheri muri weekend muri weekend sinzi ko napfa kubona umuntu ubu uri gukora iki se nibwo umuntu aba abonye umwanya wo kuba umuntu yakora amasuku mu rugo ubwo ntareba igihe uzabonera umwanya uzambwira rwose muri weekend mba mari kandi umwanya mba mugufite nta wundi mba mufitiye ariko umwanya aka kanya ndawufite twagenda nanjye urawufite ariko nanjye aka kanya siwufite kuko ngiye gusubira ku kazi n'usi uko nabonye nk'ubuntu no munsi nshobora kuwubona ubwo uzamvugisha kuri telefone ntarebe ubu uri aho wigendeye naza nkanakubura gusa wowe tuzajya duhuza gute ugomba kwihangana rega se wareka tukagenda aho hakiri kare wapi haracyari kare isaha imwe abiri sitora tuvuye aho ngaho waba uri kunyosha ariko mwosheje gute se hano hari umuntu ukugenza reka twigumire hano ahubwo telefone mu kanya yanjye niyuzura iriho umuriro ndahamagara umuntu azi kutuza nawe natwinywere hano se tuvuge yuko nta muriro wo guhamagara igihe nicariye nta n'amazi yariba nta n'iki ariko wagira ngo ni wowe ubura ubundi muri urugo rwanjye niyo ibyo ngibyo wakabiteguye bikajya biboneka buri gihe ariko ntabwo uhari abasore b'iyi minsi se ntabwo basigaye bitegurira ifunguro rero uwo mwanya ngiye sinkubona shu wagiye ku kazi ibyo tubyihore nta nubwo ari byo byanzanye hano ese pastor ako jya wakora amagambo wowe uburyo kubara n'abasha imbogo yagivuga ati umutware mwiza pastor byagenze bite ko watinze oya ntabwo batinze nyine urabizi akazi k'abapasiteri tugomba kubwiriza kubanza amateraniro yagenze neza cyane nta kibazo mana intege nke zanjye se murange mba nagiye mu materaniro ariko urabizi umwana yari ari ku ishuri nibwo agitaha oya ntabwo byari gukunda ko nawe uzaba ariko nta kibazo mara kuvuganiye aho utarimo y'amakuru ariko nawe ujya ushimisha ariko niko kazi kanjye ngomba kugushimisha ngarenzaho ngashimisha n'abakristo bagenzi bawe ariko reka nkubwire kuba mu mana ni byiza ni byiza cyane ukuntu utoshye ni ukuri urasa neza byose ni ubuntu bw'Imana nanjye ndazi urabeshya Imana iragukunda noneho ikirenzeho nanjye ndagukunda
bigaragaza kureba gusa nyine rimwe na rimwe hari igihe njya mbona cyangwa se rimwe na rimwe natekereza nkibwira ko Imana izandakarira kubera iki se kandi nsigaye nkukunda kurusha uko nyikunda ndetse nuzi ko Imana yakunze abari mu isi cyane igatanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka nanjye rero ubuzima bwawe ku bwanjye kandi icyo nkora icyo ngerageza gukora ndagukunda nanjye ndagukunda Sheri buriya turi kumwe mba numva nuzuye numva ndanyuzwe ntabwo wakunda uburyo mba njyewe rero ntabwo ubizi waba uhari waba udahari nkubara nkaho uhari tuba turi kumwe nta mwanya ujya umva iruhande kabone niba waba udahari tuba turi kumwe rwose hari akantu wajya gukunda kumbwira ngo niyo nsinzire ndakunda ndetse uzuma ndakubeshya n'uyu munsi niyo nsinzire ndakunda Sheri kanze mbike biriya gato ndaje tuba tuyavuga okay nta kibazo kanze ndaje yego ariko nyine utebuke rwose mba mfite byinshi byo twaganira birasoro ikibi naguteye rungu cyane rwose ariko urabizi ko n'ubundi nzaba mpari ku bwawe igihe cyose ariko ntabwo nanatinze watinze kandi njye nabibona ni karibu Mwiriwe. Mwiriwe. Meze neza? Amakuru Pasteur. Pasteur. Yesu ashimwe. Imana irakurinze yawe. Irangiza rwose. Amen ariko. Madamu. Meze neza. Imana irakurinze. ni karibu Muzanira agatebe nta kibazo. Kanze bakuzanira agatebe. Nta kibazo nakumufasha. Ariko akazi kamugari nta kibazo. ni karibu Pastor nimwicare Pastor gareka tube twabikiyeho bari gato bari bari mu byo gutaha nta kibazo. Nzi Pastor. Meze neza Nta kibazo Imana irangiza. ko n'umunsi utateranye byagenze gute? Uno munsi nagize akazi kenshi byabaye ngombwa ko nteranira hano mu rugo. Uzi ukuntu byagoranye? Urabona ko njye nari kuyobora mu materaniro abiri kandi twe dufite amateraniro 3. Byangoye urabona ko niyo mpamvu mvuze ngo kanje kwa Pastor yabaye iki? Ko uno munsi atasenze. Gusa nyine bari na byiza nyine kumenya ikibazo cyatumye batagera mu materaniro n'abandi. Ariko nta kibazo. Byatubabaje ariko twagize ibihe byiza twasenze twafashijwe cyane. reka nze mukingurire